uzarebe leta imaze kuvuga ejo bundi ngo yashyizeho ministeri y'umwe bw'abanyarwanda abanyarwanda aba bandi bavuga ngo bakunda leta baravuze bati ni ibintu byiza cyane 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 iyo bivuga umwaka ushize wowe cyangwa jyewe turashaka ngo bashyireho ministeri y'ubumwe bw'abanyarwanda bari kukwamagana bati reba uyu muntu mubi izi deba dukora ari zishingiye ku miterere y'ubukungu bwacu ukuntu covid imeze nuko twayitsinda ari zishingiye ku bumwe n'ubwiyunge ahanini ntabwo ziba zishingiye ku mibare n'ukuri kw'ibintu zishingira ku marangamutima na politiki Ni Dr. Kayumba Christopher turi kuganira ni umwarimu n'umushakashatsi n'umunyepolitiki akaba n'umusesenguzi ku nyigo zitandukanye mu byegeranyo bitandukanye bigaragaza uko abanyarwanda bumvira ubutegetsi bakunda abayobozi bafitiye icyizere inzego zitandukanye ibipimo by'umwe n'ubwiyunge n'ibindi bitandukanye hari umuntu umwe bavuze yuko abanyarwanda ibyo byose biba bitabeshya biba bishingiye kuri save zakozwe ahubwo ko abanyarwanda bafite muri bo umuco wo kugusubiza ibyo ushaka kumva ndetse bishobora no gutuma n'ubuyobozi mu nzego zitandukanye bushobora kutabona ibipimo bushaka uko biri kubera ko bwabeshywe n'umuturage aho umuturage umwe ashobora kugenda akamwiherereye akakubwira ati twebwe dufite ubwisanzure nta bwisanzure dufite ariko wa mutunga mikoro akakubwira ati ubwisanzure rwose n'umutekano ibintu byose bimeze neza yaba agiye kuvuga ku bibazo by'imisoro mwaba muri mwenyine muri ahantu azi ko bitari bujye hanze nta muyobozi wumva akubwira ati imisoro ndetse ko ari twubakira igihugu ntikabije rwose ni myiza ntabwo ikabije ntabwo ari myinshi mbese muri makeya ibijyanye n'amakuru umuturage atanga mu buyobozi bikaba bigoye ko umuyobozi yabasha gukura mu munyarwanda amakuru ya nyayo kuko buri gihe amusubiza ibyo akeka ko aribyo biri bumushimishe icyo kintu gitekerezaho iki cyo ni ikibazo cyiza ariko n'umunyarwanda aravuga ngo umunyarwanda nta umuntu ntatinya ishyamba ahubwo atinya icyo yahuriyemo naryo icyo yasanze mu ishyamba ingaruka zo kujya mu ishyamba ntabwo rero nibaza yuko twavuga muri rusange ngo abanyarwanda bafite uwo muco wo kubwira abayobozi ibyo bashaka kumva kubera ko biri muri kamere yabo ntabwo biri muri kamere ya munyarwanda kuvuga ko kubwira ibyo ushaka kubera yuko biri mu maraso ye ahubwo izo ni ingaruka z'ukuntu umunyarwanda yagiye abaho kandi no muri rusange nta nubwo ari ikintu twa abanyarwanda bisangije gusa uzarebe kubahanga mu mateka amateka ya muntu atubwira yuko inkomoko yo gusubiza abayobozi ibyo ushaka ngo basubize ni inkomoko n'ingaruka zo kuvuga ibyo abayobozi badashaka bimaze imyaka myinshi cyane nyinshi kangu urugero kuva na leta itarabaho kuko ikiremwa muntu cyanyuze nibura kimaze kunyura muri etape zo nakwita etape mu kinyarwanda ni nka intambwe cyangwa se ibyiciro ibyiciro nibura nka bitanu icyiciro cya mbere ni icyiciro aho abantu babagaho bakabeshwaho n'ibiribwa duhabwa na rurema ntabwo icyo gihe ntabwo inga kwari kuriho abantu bagenda babeshwaho no guhiga no kugenda batora ibiribwa ku biti nk'imiyembe n'ibindi cyo gihe nta leta yabagaho icyakizaga umuntu yari ingufu ze ku giti cye ni ukuvuga iki
nkuko mbona uyu mushuti wawe mukorana cameraman ya umurusha amaboko eh iyo wamusanga gafite umuyembe cyangwa afite umukobwa mwiza kuko umurusha ingufu waramukubitaga kwa mukuraho nicyo washakaga ngo akore yaragikoraga kubera kumurusha ingufu ni ukuvuga nibyo uvuze ntabwo yavuga ngo ya kubera iki uramukubita urabona yuko na mbere yuko leta ivaho naho leta ikomoka inkomoko ya leta abahanga bavuga yuko ubwo buzima bwabayeho leta itaraza bwari bubi cyane kuko abantu babagaho barwanira uko tuntu baravuga bati nubwo dufite uburenganzira ijana ku ijana tubayeho nabi kaduheho uburenganzira bwacu icyitwa leta kiturindire ubuzima bwacu leta igiyeho kadutangirire kuri cyami ubundi tutagiye no muri za famiye kuko ugiye ushatse watangirira muri za famiye ariko leta igiyeho dutangira ku mwami hano mu Rwanda ntibavugaga se irivuzwe umwami irivuzwe umwami kugira ngo umwami avuge ikintu umubwire utari koya nanjye mfite ibitekerezo byabaga ari ikibazo ntabwo byanabagaho umwami akavuga nawe ukavuga ndetse ugiye kureba n'ahandi hari abaturage benshi bishwe kubera yuko batandukanyije ibitekerezo byabo bavuga iby'ubuyobozi budashaka ko bavuga reba nk'uwavumbuye yuko aho kugira ngo izuba tuvuga ngo izuba rizenguruka isi isi niyizenguruka izuba witwa Copernicus baramwishe yanafunzwe igihe kirekire kuko icyo gihe ubuyobozi bushingiye kuri Kiliziya Gatolika bwigishaga yuko niho kumenya kwavaga abantu ba Socrates barishwe ba Plato barishwe kubera ko bavuze ibitandukanye n'iby'abayobozi b'icyo gihe bavugaga hanyuma uwo bahemberaga umuturage mwiza icyo gihe nuwakomaga amashati rwose iby'umwami avuze nibyo iby'umukuru w'umudugudu yavuze rwose sinabica ku ruhande nibyo ijana ku ijana ibyo uzabaza abafarizayo harya Yesu bamwiciye Yesu kimwe mu cyo bamuregaga ngo yise umwana w'iki w'Imana amategeko y'icyo gihe abayobozi b'icyo gihe ntabwo babyemeraga hari abahanga b'abafarizayo n'abakibati ibyo ngibyo ntabwo ari so ibyo ngibyo tujya mu cyiciro noneho cya gatatu icyiciro cyo abahanga bita agricultural revolution abantu batangira guhinga kubeshwaho no guhinga bagira ingo icyo ngicyo cyo cyazanye ubwami ariko icya gatatu cyo bise scientific revolution hashize imyaka irenga 1521 hajyaho ibyo bita havuka icyiciro cya aho science kwemera yuko umuntu nkawe ashobora kwitekerereza ikintu gisumba n'icy'umuyobozi atekereza ndetse bakakibyaza ubuhanga niho havuyeho ibihugu kwemera abayobozi kwemera yuko siyansi igomba kwigenga n'abayirimo bakigenga ahangaha nubwo ubungubu twemera siyansi icyo ngicyo ntabwo kirahagera niyo mpamvu usanga abayobozi mu bihugu byinshi banagira n'ababagira inama b'abahanga apana mu muco ahubwo abahanga muri siyansi deni haza iki cyiciro icyo bita industry inganda zicura ibintu zikora ibintu ku buryo bunini ntabwo zari kuvuka iyo hatabaho gutandukanya ubuyobozi nibyo bwemera na siyanse siyanse ni icura ibintu nko gukora indege ntabwo umwami yari kwitekereza gukora indege kugira ngo indege ikorwe nuko abami bemereye buri muntu gutekereza ku giti cye
ntabwo leta wari wabona leta ijya ku kwezi kugira ngo ujye ku kwezi ukeneye abahanga eh kugira ngo ndabona wambaye jeans izi jeans ntabwo tuzikora mu Rwanda zikorwa n'inganda zo hanze ntabwo yari kugera hano abategetsi bagitekereza ngo nibo ibyo bavuze ntabwo bibazwa yageze hano kuko leta yaretse ubucuruzi bukigenga niho hava umuhanga bita Adam Smith wo muri Scotland eh yanditse igitabo ngira ngo mu kinyejana cya 10 n'umunani aho yise yanditse igitabo cyo bita Wealth of Nations ubukire bw'ibihugu yigisha abongereza na Scottish n'isi yuko ubukire ntago bukomoka kuri leta ubukire bukomoka ku muturage cyane cyane iyo umenye ko buri muntu agira kwikunda hanyuma uko kwikunda kwabo ukakureka ukagahabwa intebe bazakuko bikunda bazakora ibintu bizagirira igihugu akamaro nubwo batangiye icyo bahereyeho batangira gukora ibintu ntabwo ari uko bakunda abandi ariko nuko bikunda niho habe niho habera nibi ngibyo kurwanya covid iyo principe niyo nahoze ngusobanurira kurwanya covid 19 uhereye kuri ku nyungu z'umuturage ku giti cye ubu turavuga ibyo re kurwanya covid 19 bishingira ku byo leta ishaka n'abayobozi bashaka kuyirwanya subira kuri cya gitekerezo cya Adam Smith uvuga yuko umuntu akora ibintu bigirira igihugu cy'akamaro bigirira isi akamaro cyane cyane iyo umuretse agakorera inyungu ze ku giti cye nk'umuntu wakoze indege ntabwo ariko akunda abatembera umuntu wakoze indege yayikoze kubera ko ashaka amafaranga ndetse muri icyo gitabo cyane navuga ngo ntabwo umuntu atangira busheri aho bagurisha inyama kuko akunda abarya inyama umuntu ashyiraho busheri cyangwa iduka kubera ko yikunda arashaka kubona amafaranga ariko iyo yakushyizeho busheri ntago yakora busheri ntakireho umuhanda aho banyura kandi umuhanda ntabwo ari wenyine uzawunyuramo si ibyo ngibyo rero byo wabumbwiye bijyanye n'ibyo abanyarwanda babwira abashakashatsi n'abayobozi nuko hakiri uyo mwijima wo kutemera yuko n'abaturage kubareka bakigenga mu mitekerereze yabo bakavuga ibigenda n'ibitagenda dushobora kubibyaza umusaruro nkuko nanabikubwiye n'imwe mu mpamvu ibyemezo bifatwa bitagera ku musaruro nuko hariho icyo mu cyongereza nakwita disconnect itandukanyirizo ry'imitekerereze y'ubuyobozi na ya makuru ya tekinike n'ukuntu umuturage usanzwe atekereza umuturage usanzwe impamvu adashyira bamwe badashyira izo ngamba mu bikorwa nuko habura bahinduka mu mitekerereze yabo buri muntu akora ikintu kwambara agapfukamunwa cyangwa kutakambara bitangirira mu bwonko bwawe intekerezo ze ubwo buyobozi bwo kujya mu bwonko bwe nibwo dukeneye rero ubwo buyobozi ina leadership nakubwiye ko ifite uburyo bubiri outer ubuyobozi bwo kuyobora niba nk'uyu mugenzi wawe uzi bya kamera buri ukuntu ari ayiyobora afata amajwi neza ubwo ni ubuyobozi bwa tekinike ariko kamera ifitemo ibyo bita chip ifitemo akantu gatuma ijwi ryanjye rifatwa ako kantu gatuma ijwi ryanjye rifatwa ukazarisangiza abandi n'umuntu arakagira memory byo bita memory kugira ngo mfate icyemezo cyo kwambara agapfukamunwa cyangwa kutakamba ni nk'uko ikamera ifite ikora ishobora kuba ari nini iri aho ngaho ariko ka kantu katarimo gatuma none yifata iriyo shusho akanaritanga
n'abantu batambara gapfukamunwa memory yabo intekerezo zabo ntabwo zirashyiraho ambara gapfukamunwa umunsi twashaka rero ngo noneho tujye ubuyobozi buje mu mutwe wabo batume bashyireho intekerezo zabo noneho zitangiye kwambara gapfukamunwa ubuyobozi bushingiye kubyo bakora bakoresheje ingufu za leta n'ubuyobozi bushingiye kujya mu ntekerezo z'umuntu agakora ibintu kuko akunda ibyo bamubwiye abigize ibye uvuze icyo mita ntekereza nko kuri bimwe nakubwiraga by'umwe n'ubwiyunge niyihe mpamvu yatuma umunyarwanda akubeshya uri umuyobozi akorera kumwe n'ubwiyunge bwagezweho ndetse bushimishije ko kubigaragaza uko biri ubwabyo nta cyaha yabakoze ntabwo nzi neza impamvu abantu babeshya muri rusange kuko kubeshya ntabwo ari ukubungubu nibyo wavuze wambwiye mu buryo buri rusange bwagutse ariko noneho ku banyarwanda ku banyarwanda nawe urabizi umuntu abaye umwarimu byonyine mu itangazamakuru n'ubwisanzure bw'itangazamakuru hari abanyamakuru ashobora kujya kuri mikorofone umubajije ngo bwifashe gute akakubwira uko bimeze bitandukanye n'uko mushaka kubiganirira hano muri babiri hari ubushakashatsi nakoze ntabwo ndabyandika ako naganiriye n'abantu benshi bagize uruhare muri jenoside bamwe banabisabira imbabazi kimwe mu bintu nabigiyeho abasabye imbabazi bakanabisabira imbabazi kimwe mu bintu bambwiraga cyabibateye gusaba imbabazi no kwemera icyaha ntabwo ari uko bicuza gusa ibyakozwe nuko kugira ngo babeho bagomba kubikora barabitewe n'iki niba baticuza mu cyongereza hari icyo bita incentives na disincentives mu kinyarwanda nabyita icyo ukura mu gukora ikintu n'icyo wabura udakoze icyo kintu ni ukuvuga umuntu uyu munsi wicurije ko yakoze jenoside akanabisabira imbabazi asubira mu buzima busanzwe baramwakira kuko akoze ibintu byiza hari icyo akuramo dusubire kuri cya kibazo cy'ubumwe n'ubwiyunge wabaza guti kuki umuntu ushinzwe nk'ubumwe n'ubwiyunge ashobora gutanga imibare itari yo nuko ibyo ngibyo bishobora kuba birimo inyungu harimo inyungu za politiki n'urugero ubwo se waba ushinzwe ibintu kugira ngo bibe byiza ukagenda uvuga yuko bitameze neza ariko babaza abaturage basanzwe batari mu buyobozi bwabyo ariko abaturage si bo bakora ayo maraporo icyo nshaka kuvuga ni iki ubivuga ntabwo yari kubivuga iyo ingaruka zabyo ziba ziri mbi ziba atari mbi ariko harimo n'ikintu cy'uko cyaho tugeze nk'igihugu mu bintu byo gusesengura ibintu bijyanye na siyansi ubushakashatsi bwakozwe nk'ubwo nk'uko nakubwiye kugira ngo umenye njyewe bampaye raporo yakozwe katuvuge nko muri Afurika y'epfo ku bumwe n'ubwiyunge kuko nabo bagize ikibazo cya apartheid cyangwa bakampa iya Cambodia cyangwa iyo mu Burusiya cyangwa iki aho ntangirira ntabwo ari ku mibare narabikubwiye
kandi ibyo ngibyo ntabwo birimo namaranga mutima ibintu bijyanye na science n'ubushakashatsi ntabwo birimo ibyo amaranga mutima kuko bifite ibyo bita methodology ubucurabwenge bugira uko bukorwa kuva kuva aho watangiriye kugeza urangize nk'ubu ngubu kwangu urugero nkiri ya raporo ya komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge irimo igice kijyanye na methodology wimpaye nshobora gukurikiza uburyo bavuga ngo bakurikije bubaye koko ari bwo bakoresheje nshobora kugera bugufi n'ibipimo byabo cyangwa kutagera bugufi bibaye atari byo ni ukuvuga ni nk'uko ukora iki kiganiro kugira ngo ukore ikiganiro kuri televiziyo yanyu hari ibintu bya ngombwa ugomba gukora ku buryo n'umuntu ukora ikiganiro nubwo yaba ari umushinwa nk'iki cyawe nawe agomba kubikora byanze bikunze iyo metodoloji ukavuga kanguhe nk'urugero kugira ngo ukore ikiganiro nk'iki ugomba kugira sije icyo uvugaho muravuga kuki muri metodoloji yawe ukabanza ukavuga nzagira sije icyo tuvugaho icyo kintu ntabwo kigumana gusa uranakinsangiza iyo uri umuhanga cyane ugisangiza na cameraman cyangwa producer wawe mu Rwanda niho nabonye hari abantu bajya gukora ibiganiro ariko cameraman we atabizi cyangwa producer atabizi hanyuma nawe ukabanza kureba icyo kintu kuki ari ngombwa ukandika imibare nkabye warumva ibijyanye na COVID-19 ukagira imibare kuko urashaka kugira ngo tugire ikiganiro gifite aho gishingiye kuri situation ihari ariko ibyo byonyine bifite methodology yawe ntabwo biba yaba yuzuye itari mu kamera ariko kamera yonyine ntihagije igomba kuba irimo umuriro ariko ku muriro ntuhagije igomba kuba ifite tripod ariko tugomba no kugira amasaha duhuriraho tuza guhura ubu ngubu iyo tutumvikana amasaha ntabwo twari guhura iyo ni methodoloji yo gukora ikiganiro umuntu wakubwira rero ngo araza kukikora adafite kamera akakubwira ngo yaragikoze umenya ko abeshya umuntu wakoze ikiganiro akakubwira ati twagikoze tudafite sije ibyo tuvugaho na siyanse niko imeze so rero njye nibaza yuko kimwe mu bibazo tugifite mu Rwanda ni ibintu byo kutimakaza siyanse hanyuma n'ubucukumbuzi nk'ubwo tubukore dukurikije siyanse ariko tunabukorere isesengura dukuyemo amarangamutima hano uzarebe mu Rwanda ari ibipimo bijyanye n'ubukungu kuko ubukungu nabwo bumeze nka siyanse ntabwo wabeshya ngo mwatumije amasuka 10 kandi mwaratumije ibihumbi 10 kuko imibare yabigaragaza tuzi ukuntu isuka igura n'amafaranga bakugurisha ntabwo wababeshya ngo ntabwo wayabahaye birigaragaza mu musaruro mbumbe w'igihugu iyo ikonomi irimo kuzamuka ntabwo wabeshya imibare ushobora kubibeshya ubyanditse ariko turabireba ukuntu ikonomi itera imbere kuko ikonomi itera imbere imeze nk'umuntu usa neza cyangwa usa nabi kuko nk'ubu ngubu ukuntu nakubonye ubwo heruka kuza hano ntabwo ari ko umeze ubu ngubu ushobora kumbwira ngo umeze neza ariko nkareba nk'agakweto wambaye ubu ngubu kabona karashaje urabona ko nka za zindi nkweto z'abarimu usanga zararyamye kuvuga ngo umeze neza inkweto zawe zararyamye na ikonomi niko bimeze urumva rero nibyo ngibyo bya ibijyanye na n'imibare ku bintu bitandukanye bimeze nk'umuntu umeze neza n'utameze neza ntabwo yabikubeshya n'ubushakashatsi rero dukuremo amarangamutima ubu ngubu unakubwiye ko turimo gukora ubushakashatsi ku bintu bijyanye n'ubuhezanguni n'ukuntu abantu bashyiraho uburyo bwo kuganira bidashingiye ku gutukana gutesha agaciro kukwita abantu amazina atari ayabo amazina mabi usanga
ibyo turimo ibyo tuganira katuvuga turimo ubu ngubu buvuze ubukungu yuko Banka Mondiali kuko nahoze nsoma raporo mwasanze nibwo gusoma raporo yasohotse mu gushize kwa gatandatu yasohoye indi banki y'isi yasohoye indi raporo igaragaza yuko amadeni u Rwanda rufitiye amahanga azaba yageze kuri 84 muri 2023 ubivuze umuntu wita ngo akunda leta yavuga ngo uri umuntu mubi ngo reba ariho aradusebye ariko ntago bikuyeho yuko abo dufitiye amadeni tugomba kubishyura umvu uvuze ukuri cyangwa kuvuga ngo ubu ngubu ideni rigeze kuri 76 n'ibice 2%. Aho nawe bihuriye no gukunda igihugu cyangwa kwanga igihugu uri kurasasengura ikonomi nari ya maraporo rero abantu uje urebe ku mbuga nkoranyambaga iyo turimo kuganira ikonomi n'ibintu bijyanye na COVID-19 abantu babizana amarangamutima ukavuga uti reba ingaruka za COVID reba ukuntu twayirwanya bitandukanye n'umuyobozi ibyo yavuze barakwataka ni nk'ibi ngibi bijyanye uzarebe leta imaze kuvuga ejo bundi ngo yashyizeho ministeri y'ubumwe bw'abanyarwanda abanyarwanda aba bandi bavuga ngo bakunda leta baravuze bati ni ibintu byiza cyane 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 iyo bivuga umwaka ushize wowe cyangwa jyewe turashaka ngo bashyireho ministeri y'ubumwe bw'abanyarwanda bari kukwamagana bati reba uyu muntu mubi bakakubwira bati ahubwo reba komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge ubumwe bugeze kuri 94 n'ibice 7% kubera iki izi deba dukora ari zishingiye ku miterere y'ubukungu bwacu ukuntu COVID imeze n'uko twayitsinda ari zishingiye ku bumwe n'ubwiyunge ahanini ntabwo ziba zishingiye ku mibare n'ukuri kw'ibintu zishingira ku marangamutima na politiki